Nawe arashoboye. Uwo nguwo arashoboye, ndavuga uwo mukobwa cyangwa se uwo mugore yari yarakandamijwe ariko rwose arashoboye. Uwo mukobwa mwiza we, umukobwa wa kera we, yari umukobwa nkatwe akurikiza inshingano ze akakira n'abamugana ye, ariko akambabaza pe, kandi yari ashoboye we. Adatanga ibitekerezo mu gihugu nta jambo rye, ku ishuri nahakozwe basaza be baminuza bakaba ndetse bakomeye, bakimwa n'umunani, kandi yari ashoboye we. Mu muryango bamupinga, mu biro hatakozwa byaraziraga cyane, mu mutekano atavuga urugero mu gisirikare, nta jambo yari afite kandi yari ashoboye we. Umuhungu bwa ari umwami, umukobwa ari icyo ntazi, kumubyara ari agahinda, umuhungu bagahinda, ibyishimo bikabasaga bishishanye na w'umuntu, kandi yari ashoboye we. Njya mbabara kenshi pe, iyo bamwita byinshi we ngo nakarara akagenda, iyo myumvire mibi cyane, naho yazakugeza ni ukuri arabishoboye. Uburinganire n'ubwuzuzanye ubimenye none ikaze, uziyizire ntibiheza, ingo zibifite byombi ziri ku isonga rwose, abatabizi nzababarira ni ukuri arabishoboye. Uba babimenye bose turangwa no kumwenyura, ni nabyo bijya bitunyura, mu mayira tujya tunyura, nanjye biranyura, n'ubimenya bizakunyura, ni ukuri arabishoboye. Nta mahoro n'ubutunzi wabibura na byombi, kuko n'uwo mukobwa aravuga ndetse akumvwa, ni ukuri nawe arashoboye. N'igihugu giteza imbere, ni ukuri arabishoboye, ni ukuri byarahindutse, mu biro yicaramo ubufasha bwose yaguha, igihugu yakiyobora tumukesha iterambere, yazamutse mu ntera, ni ukuri arabishoboye. Mu mudugudu arayobora, mu kagari n'umurenge, mu turere no mu ntara, mu gihugu naho nuko, ku rwego mpuzamahanga avuga ijambo adategwa we, ni ukuri arabishoboye. Mu nzego z'umutekano, igisirikare n'igipolisi ndetse n'ibindi byinshi araturinda kandi neza, sinamunenga arashoboye, akora byose ashoboye, ni ukuri arabishoboye. Ku ishuri bariga, yewe aranatwigisha, mu bitaro aratuvura, mu muhanda aradutwara, n'umugabo akora byose ntagakijonjora. Uwo nguwo yari umusizi utari umusigano, usigana bitaga abahanga bagasigara basuganiza, nisingizwe Monique.